Muraho neza, ni wa mutaramyi wanyu MC Rwema ubasuhuza. Mu kiganiro cyacu tuganire twiga. Dusigasira umuco n'ururimi rwacu bitazavaho bicika. Cyane cyane abadiaspora, muramenye mutazibagirwa iby'iwanyu. Mu isomo ryacu ry'uyu munsi turaganira twiga ibihekane. Mu bihekane umuntu yavuga ko harimo ibyiciro bine. Hari ibihekane bigizwe n'ingombajwi ebyiri, hari ibihekane bigizwe n'ingombajwi eshatu, hari ibihekane bigizwe n'ingombajwi enye, hari n'ibihekane bigizwe n'ingombajwi eshanu. Uyu munsi rero tugiye kwigira hamwe ibihekane bigizwe n'ingombajwi ebyiri. Ibihekane bigizwe n'ingombajwi ebyiri byose uko ari ibihekane 40, ntago rero byose twabyigira rimwe ngo tubirangize mu isomo rimwe. Ahubwo tugiye kugenda twiga ibihekane bitanu muri buri somo, kugira ngo tujye tunabona uko dutanga ingero, tunatange n'amasomo mwazarushaho kugenda mukora nk'imyitozo igihe mwaba mwamaje kwiga. Rero turebere hamwe ibihekane bitanu bya mbere duheraho. Igihekane cya mbere, na iri kumwe na da ni nda. Na iri kumwe na da iyo ushyizeho i ni ndi. Na iri kumwe na da iyo ushyizeho u ni ndu. Na iri kumwe na da iyo ushyizeho o ni ndo. Na iri kumwe na da iyo ushyizeho a ni nda. Na iri kumwe na da iyo ushyizeho e ni nde. Ndagira ngo dufatanye gusoma aya magambo. Amatunda, ibendera, induru, indimu, indobo, umugemo ni imvugwa rimwe mu buryo bw'imisomere. Iyo urimo gusoma ijwi risohotse mu buryo ryumvikanye ryuzuyemo rimwe ukwaryo, niryo twita umugemo. Dusomye nda cyangwa dusomye ndi ni imvugwa rimwe. Iyo mvugwa rimwe rero y'igihekane cyangwa y'inyajwi cyangwa y'ingombajwi yitwa umugemo umwe. Nk'ubu mu rugero turamutse tuvuze ngo amatunda, harimo imigemo muyibare twumve. A, uwo ni umugemo. Ma ni umugemo wa kabiri. Tu ni umugemo wa gatatu. Nda ni umugemo wa kane. Ndagira ngo rero tuganire ku ijambo ryitwa umugemo. Ijambo ryitwa umugemo ni imvugwa rimwe mu buryo bw'imisomere. Iyo urimo gusoma ijwi risohotse mu buryo ryumvikanye ryuzuyemo rimwe ukwaryo, niryo twita umugemo. Iyo tuvuze ngo ndi, uwo ni umugemo. Ndu, uwo ni umugemo ukwawo. Ndo, uwo ni umugemo. Nda, uwo ni umugemo. Nde, uwo ni umugemo. Ubundi mu buryo bukwiriye wavuga ko buri gihekane kigira imigemo 5, bitewe nuko inyajwi ari 5. Ariko ibihekane byose siko bigira imigemo 5, kuko hari ibihekane bigira inyuguti zimwe na zimwe bidafata. Urugero rero, reka turebere hamwe igihekane cya kwa. Kwa ni igihekane kigizwe na ka iri kumwe na wa. Iki gihekane cyo reka turebe uko gifata inyajwi. Ushobora kubona kwi.
gifashe inyajwi ya i. Kwa gifashe inyajwi ya a. Kwe gifashe inyajwi ya e. Ariko ntago wakibona cyafashe inyajwi ya u cyangwa cyafashwe inyajwi ya o. Bivuga ngo igihekane cya kwa kigira imigemo 3 gusa. Bityo mureke dufatanye gusoma aya magambo akurikira. Urukwi, kwizera, igikwasi, urukweto, ukwezi, igihekane cya gatatu na iri kumwe na ga. Na iri kumwe na ga iyo ushyizeho i ni ngi. Na iri kumwe na ga iyo ushyizeho u ni ngu. Na iri kumwe na ga iyo ushyizeho o ni ngo. Na iri kumwe na ga iyo ushyizeho a ni nga. Na iri kumwe na ga iyo ushyizeho e ni nge. Ngi, ngu, ngo, nga, nge. Twafatanya gusoma aya magambo akurikira. Ingoma, ingata, umuhungu, umurenge, ingiga, na iri kumwe na ya ni nya. Na iri kumwe na ya iyo ushyizeho i ni nyi. Na iri kumwe na ya iyo ushyizeho u ni nyu. Na iri kumwe na ya iyo ushyizeho o ni nyo. Na iri kumwe na ya iyo ushyizeho a ni nya. Na iri kumwe na ya iyo ushyizeho e ni nye. Nyi, nyu, nyo, nya, nye. Twafatanya gusoma aya magambo akurikira. Inyenyeri, nyamurinda, inyana, umunyu, inyinya. Igihekane cya gatanu. Sa iri kumwe na ha. Sa iri kumwe na ha ushyizeho i ni shi. Sa iri kumwe na ha iyo ushyizeho u ni shu. Sa iri kumwe na ha iyo ushyizeho o ni sho. Sa iri kumwe na ha iyo ushyizeho a ni sha. Sa iri kumwe na ha iyo ushyizeho e ni she. Tugasoma shi, shu, sho, sha, she. Twafatanya gusoma amagambo akurikira. Ishuri, ishashi, igisheke, ishuka, ishusho, ishati. Igitekerezo. Rero kwa kundi inanga bayicuranga binyereka ubuhanga shingiro abakera bari bafite mu micurangire. Iki gitekerezo mbabwiye cyangwa iyi nkuru mbabariye irimo ibihekane 5 byose tumaje kwiga. Ngaho namwe nimukore ibitekerezo cyangwa inkuru ikubiyemo ibihekane 5 tumaje kwiga muyinsangize hano muri commentaire. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri urukuta rwacu rwa Imisango TV,
ntiwibagirwe gukora subscribe, ukandaho kazogera kugira ngo ibiganiro byose tunyuza hano n'amasomo yose bitazajya bigucika.